Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Nsanira ko karabo nkashyire mu nyana ngendesha amano, unize agapantaro akubita kwiriya Santiago. Uyu munsi ubwo nta mikino, ntareba nabi ndamukoraho. Ibyo kuba nyamwigendaho ndabizi, viye wazamvuna yigize nyir'indobo utumuha amahoro. Sinigeze mbimenya ko bagukubita indobo ukamirihwa. Munyana dupendane, buke izindi nkumi zibagire, ushize wangaye amatuza buke. Ariko chérie, iyi nkuru ye ntabwo ari byo, ntabwo ari byo rwose. Buriya uzisubireho. Nanjye sinjye nyine, ubonye ko bari bahamagaye. Tubyihorere. Jesus is Lord. Wagiye ureba, tupfe kwicara hano rwose, tupfe kwicara hano. Yo. Cyane muri kumwe, nizere ko winyasaga. Jesu! Ese ni oya mwana, byihore, byihore. Yahatunze kabisa. Jesus is Lord. Nize nize ikayise, umva yari kwisisima shaba baramushaka. Yahatunze. Sha byihore, mbabare ukuntu yabyimbye. Sha byihore mwana. Yagaragara kabisa. Sha yabyimbye, sha ntabwo yayemeye. Jya kumva telefone irahamagaye, irahamagaye iwabo ngo baramushaka. Ariko wa mwana, ukuntu yatumbye, mbabara, mbabara, ndaza kuyikwereka. Oya, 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 oya mwana, bayitonze, bayitonze. Iyo. Mbese ma, ko numva rukomeye cyane? Mwana. Jesu! Utwaje papa wawe? Sha byihorere, namutwaje se, sha byihorere. Ibuye. Turejeje ariko. Nibyo. Turejeje. Nyine namutwaje. Ariko mwana, byihorere, ese ubu ngubu we ntabwo ufite? Oya mwana, mwana yaza kuyemera mbere ko iti igiye kujya mu kanwa nyerera, ijya, ijya, ijya. Oya mwana, bayitunze, bayitunze. Yasaze, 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 yasaze. Urabona Abanyarwanda bashaka Umwana ari kugaruka. Uzi ko Kamara uri no kwirya.